yagize imbere na mbere mu kipe nasionali ntabwo byari bikunze kubaho nabyakiriye gute nka koshi cyane cyane cya kabiri n'imikino ibiri kibahaye ubona mugiye kujyana imbere y'ikipe y'igihugu ya Ghana urakoze cyane imikino n'imikino navuga nk'uko wari umaze kubivuga ni imikino itari isanzwe tubona ariko nibaza yuko twakina n'abagande inzego zose cyagaragaye nuko zahagurukiye umupira w'abari n'abategarugori gushyiramo imbaraga niyo mpamvu ubona kwitegura iriya kipe ya Ghana barabizi ko ni ikipe ikomeye cyane ni ikipe yubashwe muri Afurika ndetse no ku isi niyo mpamvu rero babanje kudushakira iyi mikino ya gicuti ku ikipe y'u Burundi ikipe y'u Burundi rero ni ikipe ikomeye cyane kuko ni ikipe ivuye muri kane umwaka ushize ikipe igeze ku rwego rwo kujya muri kane ntabwo ari ikipe ntoya rero nkatwe isomo bidusigiye bitweretse ko natwe bishoboka ko kane twayijyamo bitweretse ko abakobwa bacu bateguwe hakiri kare bagakorerwa gahunda ihamye nabo bashobora kujya muri kane cyane ko iyo urebye average y'imyaka yabo usanga ari 22-23 iyi kipe rero ikigaragara ni uko iteguwe neza yazaba ikipe itanga umusaruro Coach ari abakinnyi twagiye tubona bagenda ushyiramo imyanya twakwita nk'aho basanzwe bamenyereweho nka Rodi na Kapiteni Sifa izindi alternative wageragezaga cyangwa n'uko ariho ubona ko baguha umusaruro buriya umutoza iyo afite abakinnyi areba system ashaka gukina buri mukinnyi wese ukurikije ibyo umutoza yamaze kumubonaho ubushobozi yamaze kumubonaho ashobora kumuhindurira umwanya rero Gloria ni umukinnyi ushobora gukina imyanya myinshi mu kibuga Arodi nawe umwanya yakinaga ni wakina ntabwo nigeze muhindurira gusa wenda sisiteme mwababonye bakinamo ntabwo ariyo bakinagamo kubera ko amakipe yo mu Rwanda hafi ya yose yabari n'abategarugori bakina 4-4-2 twebwe rero twakinaga 4-2-3 hanyuma ko tutabonye wasimbuje umukino wenyine n'abantu bandi banabibaza bati umukino wa gishuti wari umukino wo gupima ekipe yawe yose uko ihagaze bifite aho bihuriye n'umukino wabaye ku munsi w'ejo cyangwa n'uko washakaga yo otomatizwe iyi ekipe yabanje mu kibuga icyo urangirijeho nicyo nashakaga kuko ejo nakinishije abakinnyi bagera kuri 20 muri match imwe umukino wa mbere nari nawuteguye kugira ngo ndebe buri mukinnyi wese uko ashobora kwitwara hanyuma umukino wa kabiri nari nawuteguriye kureba otomatizme nk'uko umaze kubivuga y'abakinnyi 11 bashobora kuzakina umukino wa Ghana aba bose wabonye ntabwo bakinnye ejo nta wakinnye iminota irenze 45 kubera ko twiteguraga kureba iyo otomatizme kuri uyu mukino hanyuma coach kuba utari umukoci navuga uri perimena uburyo mukurikirana ya shampiyona ukabona ko bagenda bakuzana bitewe na event igiye kuba ubona nta cyo wihungabanya wa ekipe nasiyonali y'igihugu icyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko ubundi umutoza w'ikipe y'igihugu aba ari muri shampiyona akurikirana shampiyona uko igenda areba buri mukinnyi wese abakinnyi bari mu ikipe y'igihugu ukabakurikirana aho bari ukareba uburyo bakomeza gutera imbere rero ni ikibazo gikomeye cyane kuba nza ibyumweru bibiri nka selection ikipe ntakurikiranye cyangwa se n'aba ngaba mu gihe basubiye iwabo nta burenganzira mba mfite bwo kubakurikirana ikindi gikomeye cyane ubu ngubu nahuye nacyo murabizi shampiyona yarangiye mu kwezi kwa kane uyu munsi turi mu kwezi kwa cyenda wakwibaza ngo aba bana ndi mu gutoza ahangaha bakina gaheye ni ikibazo gikomeye kuko bamaze kungera mu maboko ubundi wabakinnye